ukunda kureba filime nyarwanda waba ukunda kureba filime nziza kandi zifite amashusho ajyanye n'igihe nyarukira kuri Benediction TV wirebere Mupenzi Series Mupenzi Series filime nziza kandi itanga ubutumwa kuri buri wese iyi filime ntukwiye kuyicikwa jya kuri YouTube ushake channel yitwa Benediction TV maze ukore subscriber uryoherwe na filime nziza tukugezaho Yes, reka nongere ngushimire kandi guhikaze nkwibutse ko rero iyi ni YouTube channel igende bagezaho amakuru bari kugenda avugwa mu myidagaduro yabyo mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tugiye kugaruka rero ku nkuru iri kuvugwa cyane mu itangaza makuru ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Vestine rero na Dorcas bakaba ari abahanzi bari bakunzwe n'abatari bake. Nyuma yo gutandukana rero na Emirene warusanzwe rero abareberera. Kuri ubu ngubu rero ibintu bihinduye isura, ibintu bimaze ku bibazo ndetse kuri ubu ngubu Irene ashobora gukurikiranwa n'inzego zishinzwe ubugenza cyangwa se akajyanwa mu nkiko nkuko tugiye kubigarukaho mu ibaruwa ifunguye ibaruwa yagenewe abanyamakuru aba umubyeyi wa Festine ndetse na Dorcas yashyize ahagaragara ndetse tuza tukubwire na byinshi utamenye ndetse kuri ubu ngubu ibintu bikaba bifashe indi ntera ibintu bikaba byakomeye bitewe nuko ibintu biri kugenda bihinduka gusabe rero ubane natwe reka tugerageze gusoma ibaruwa ndende wumve amanyanga ndetse nibyo uyu mubyeyi wa Festine ashinja Emirene gusa rero hakaba hari nandi makuru Irene yatangaje nayo turibuze kugenda tugarukaho nyuma yo gusoma iyi baruwa mu izina ryanjye bwite iry'umuryango wa Vestine na Dorcas nanditse iyi baruwa mu izina ry'umugabo wanjye Sergeant Nizeyimana Mazimpaka njye uzamukunda Elizabeth nanditse inyandiko kugira ngo nkureho urujijo ku mpamvu nyamukuru kandi zikomeye zatumye murinda habi Irene Entertainment ihagarariwe n'umunyamakuru Murinza Habi Irene avuga ko yahagaritse imikoranire ye yari iri hagati ye ndetse na Vestine na Dorcas byatangiye rero Vestine na Dorcas bafungura YouTube channel yabo bwite izwi ku izina rya Vestine na Dorcas babifashijwemo n'uwitwa Ndayisenga Prince ubimusanze biyemeza rero kurajya basubiramo indirimbo z'abandi bahanzi YouTube channel imaze gukomera igeze n'igihe cyo guhabwa amafaranga nibwo aba bana rero bashutswe n'uwitwa Mahombe abazana rero Kigali ababwira ko agiye kwamamaza YouTube channel yabo ariko yahise abahuza na Irene Murinda Habi nibwo rero yabashukashukaga abasaba umubare ibanga cyangwa password ngo azashye bashyiriraho ibiganiro n'indirimbo kuri YouTube channel yabo abana nabo rero binginga mukuru wabo witwa Rine ngo aboherereze umubare banga cyane ko ariwe waruwuzi maze arawubaha ni nabwo rero Irene Murinda Habi yahise abaka n'izindi password abana bakoreshaga ku zindi mbuga nkoranyambaga zitandukanye yinjiramo rero ahindura imibare banga tababwiye hatabwiye abana cyangwa abamenyeshe ndetse cyangwa se amenyeshe n'ababyeyi babo kuva icyo gihe rero atangira kubiyitirira asaba amafaranga abakunzi babo ndetse agasaba amafaranga abantu ngo kugira ngo afashe Vestine na Dorcas ibimenyetso ni byinshi ariko twatanga urugero nk'umukunzi wabo utuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yamuhaye amafaranga 165,000 by'amafaranga y'u Rwanda ngo ayahabe abana arayirira n'abandi rero tutavuze Irene Murinda Habi rero yafashije abana gukora indirimbo ya mbere yitwa Nahawe Ijambo abakorera ni yitwa Papa ari nako rero yakomeje gusabisha abana ngo bamufashe nawe afashe abana kandi ngo ubufasha abashaka yagombaga kumunyuraho tubonye rero bitari yakomeje agira ati tubibonye biratubabaza tumusaba ko yahagarika ibikorwa byose biri hagati y'abana nawe nibwo yaje musanze azanye amasezerano ngo tumusinyire papa w'abana arabyanga Irene arataha ariko asiga duteye ubwoba ngo arasiba ibintu byose yakoranye nabo mu ijambo rero ryadushenguye umutima ati
ntiyakora ikintu adafitemo inyungu ngo ntabwo ari Yesu wapfiriye abana abantu ku musaraba. Abana rero baje Kigali mu biruhuko yahuye nabo abakorera indirimbo yabo ya gatatu yitwa Donai ari nayo ariko yanga kuyisohora ngo tutabanje gusinya amasezerano. Turabyanga cyane ko kuko twari tumaze kumenya ko arimo kuducururiza abana. Ni nabwo rero mukuru wabo Arine yifuje kurebaho YouTube channel igeze maze asanga umubare wibanga warahindutse. Tumenya n'amakuru ko amafaranga yose YouTube yishyuye Irene yayinjije kuri konti ya banki bwite. Nibwo rero namuhamagaye duhurira mu Kiyovu ari kumwe n'umwunganizi we tumusaba rero kurekura YouTube channel y'abana. Amafaranga rero yinjije yashaka akayitwarira kandi mumenyesha ko natabikora nzamurega mu bugenzacyaha. Arabyemera ariko ntiyabikora ahubwo akomeza gushyiramo abana amagambo mabi ngo twebwe turi abaturage ngo nibatwishinga azasiba indirimbo zabo ikindi ngo abazimye burundu. Kubera rero ayo makimbirane yose twatunguwe no kubona indirimbo ya gatatu yabo yitwa Donai yara yisohoye ayishyira kuri YouTube channel ye bwite nkaho ari umutungo we. Ndetse arongera shuka abana abajya mu itangazamakuru ari nako abambika imipira yamamaza kampani ye bwite atatubwiye kandi twaramubujije. Kuwa gatandatu rero ku itariki esheshatu rero z'ukwezi kwa karindwi umwaka 2021 umwunganizi wacu mu mategeko yandikire ne murinza habi integuza ya nyuma yo kuba yarekuye YouTube channel y'abana kugaragaza amafaranga yose yakiriye yitwa Jovestine na Dorcas ndetse no gusobanura uburyo indirimba Donai yayihinduye umutungo we nta burenganzira hawe. Atabikorewe mu gihe kitarenze iminsi itatu agashyikirizwa urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha. Akimara kubona rero iyo baruwa yihutiye kongera gushaka abana ngo bitandukanye natwe kandi abandikira SMS abashuka ngo bifate voice note bamushima ngo bavuge ko yabarihiye amashuri ngo kugira ngo ribita mufata. Abana barabikora ariko bahita babitumenyesha. Mumbabarire navuze byinshi ariko mbikoze kugira ngo abanyarwanda bose ndetse n'abakunzi ba Vestine na Dorcas bamenye ukuri. Tunatabaza inzego z'ubutabera ngo ziturenganure ku byaha byo kunyereza umutungo ubuhemu n'icyaha cy'urubozo Irene Murindahabi yakoreye abana banjye ndetse n'umuryango muri rusange. Murakoze uzamukunde Elizabeth arasinya. Iyi ni ibaruwa ndende rero yanditswe na nyina wa Vestine ndetse na Dorcas avuga uko byagenze. Gusa nta makuru ahamye aragaragara agaragaze niba koko ibi byaha Irene yarabikoze. Gusa rero Irene Murindahabi iyi baruwa tubasomeye ni we wayishyize ku rubuga rwe rwa Instagram ndetse arangije munsi yandikaho amagambo agira ati: yego ndabizi amafaranga ntacyo adakora, gusa ndabizi ko leta ishishoza niba koko narakoze ibi byaha byose mbihanirwe. Kande Mabre Mike Karangwa Benoit n'abandi muri kumwe ndabisubiramo mu Rwanda nta muntu urengana. Nizera cyane ubutabera bw'u Rwanda cyano ndayibaha n'amafaranga muvuga muze tuyabahe ariko mureke kwangiza ibintu twubatse tuvunitse. Rero nibi Irene Murindahabi yatangaje ndetse abantu batandukanye bakomeje kugenda batanga ibitekerezo. Ruvuyanga akaba ari umunyamakuru ukunzwe mu bijyanye n'imyidagaduro cyane cyane umupira w'amaguru yagize ati: Irene Murindahabi cyakoze mbashije kumirwa pe ngwiyicara ubozo. Iri jambo sinzi ko imbere yo kuryandika babanje kuritekerezaho. Mbese kuri ubu ngubu ibintu bimaze kugenda bifata indi ntera ndetse n'amakuru ari kugenda tugeraho nuko kuri ubu ngubu ibintu bimaze kugera ku rundi rwego ndetse uyu mubyeyi nubwo nta makuru afatika ashinja Irene Murindahabi ariko uyu mubyeyi ikintu yafashe ibintu bimaze kugera ku rundi rwego. Philipita nawe rero akaba yapostinze iri tangazo yifashishije urubuga rwe rwa Instagram. Umunsi yandikaho aya magambo agira ati: ariko we narasigaye koko YouTube isigaye ari iboro bigezaho ku buryo iryanisha abavandimwe. Kandi kera nashyiragaho utuganiro munseka ngo nasaze mwaretse ariko tugakora izindi business ko ari nyinshi zihari. Mureke
kwiyibagirwa abavandimwe. YouTube is a trender and most of the times trenders hari gye rero zitavamo business iramze kandi si ngombwa ngo buri muntu wese uri muri uruganda yinjirize hamwe n'undi cyangwa ngo ubakore bimwe. Let us be a creative and try to look beyond the channel's vision. Niko Mike Karanga we nzi ko uri umuhanga wagira inama aba bavandimwe bacu koko niba ari byo bakareka gupfa ubusa ibintu babishyira ku rundi rwego bitariho. Ubundi sinkunda kwivanga mu dutiku two muri showbiz, nkunda kwibera mu isi yanjye kuko niyo mbasha kumanaginga, ariko ibi birandenze pe. Rero kuri ubu ngubu abantu batandukanye bagiye bakomeza kugenda bavuga ibintu bitandukanye, ndetse iyi pose Philip Tyler amaze gushyira ku rubuga rwe rwa Instagram. Danny Vumbi ni umuhanzi ukunzwe n'abatari bake, nawe yagize ati Philip Tyler basise bazi ko umuhanzi adapfa kugaruza ibyo yashoye iyo yakoze neza mbere y'igihe runaka, imyaka 2, 3, 4 cyangwa 5 irenga bavaza agaciro ko kumenyekana se nibura. Rero kuri ubu ngubu showbiz cyane cyane kuri ubu Vestine na Dorcas kumbuka nyapaga ibintu byabo bikomeje kugenda bifata indi ntera. Nkwibutse ko rero turakomeza tugende tubakurikiranira iby'iki kibazo cya Irene muri ndahabi ndetse n'ababyeyi ba Vestine ndetse na Dorcas. Tubibutse ko rero kuri ubu ngubu ntabwo twashinja Irene muri ndahabi cyaha, nta nubwo twavuga ko ibyo umubyeyi wa Dorcas avuga ari byo, nta nubwo twabihakana, gusa tugiye gukomeza kugenda tubakorera ubusesenguzi ndetse n'ubucukumbuzi tubabwira uko ibintu bimeze nyuma yo gushaka ukuri. Turagerageza kuvuga impande zose tumenye ukuri ndetse tumenye n'amakuru nyayo. Kora subscribe rero tuze kugenda tukugezaho update zose uko ziri buze kugenda zikurikirana ndetse nuko ibintu biri buze kugenda, dore ko byamaze guhindura isura, ibintu bimaze kujya ku rundi rwego. Amahoro y'Imana abane namwe. Nkwibutse ko iyi ni YouTube channel igende bagezaho amakuru n'ibiganiro byibanda cyane ku myidagaduro itandukanye yo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose.